Ikaze udukurikiye aho uherereye hose, twizere ko umeze neza kandi ukomeza kugenda ugubwa neza. Udukurikiye uri mu bice bitandukanye by'igihugu ndetse n'abari hanze yacyo, mwese twizere ko mumeze neza kandi rwose Uwiteka akomeza kugenda abitaho. Twizera ko mukomeza kugenda mugira weekend nziza. Turaza kugaruka kuri byinshi, ariko kandi ucyumva izo ngoma uhita wumva ko twageze mu ikipe ya Rayon Sport. Niho tugiye gukomeza kugenda tureba amakuru akomeza kugenda avugwa muri iyi kipe yambara ubururu n'umweru. Turaza kugaruka kuri byinshi kuri uyu munsi. Ikipe ya Rayon Sport yakomezaga igisa n'imyitozo ikina umukino wa gishuti mu Nzove. Ibyo turakomeza kugenda tubigarukaho tureba abakomeje kugenda batsinda ibitego kuri uyu munsi yaje kunyagira ekipe bita Imena. Si byo gusa turikomeza kugenda tugarukaho, turaza guca muri ikipe ya Rayon Sport tureba umwaka iwufunze itaguze rutayizamu cyangwa se Mercato irangiye ekipe ya Rayon Sport idasinyishije rutayizamu. Ibyo byose turakomeza kugenda tubigaruko, ariko kandi ku itariki 24 z'ukwezi kwa 10 mwaka wa 2024 ekipe ya Rayon Sport irakora amatora y'umuyobozi ugomba kuzayobora iyi kipe yambara ubururu n'umweru. Byatangiye kugenda bishyuha hirya no hino, arakomeza kugenda havugwa abashobora kwiyamamaza, abandi bakomeza kugenda basaba yuko hari byakomeza kugenda bihinduka muri ikipe ya Rayon Sport, cyane cyane kubirebana n'amategeko y'ikipe ya Rayon Sport. Ni byinshi uri bukomeze kugenda ukurikira, by'umwihariko ariko niba warakoze subscribe ugakora no kunzogera, ndakubwiza ukuri amakuru y'ikipe ya Rayon Sport uzazwe kurikira hano 5/5. Abakinyi batatu b'ikipe ya Rayon Sport nibo bajyanye n'ikipe y'igihugu Amavubi, abandi babiri barasezererwa. Witwa Iragwa Haji numwe mu basore bajyanye n'ikipe y'igihugu Amavubi, ndetse uretse Iragwa Haji witwa Muhire Kevin ndetse na Nsabimana Aimable, abangabo bajyanye n'ikipe y'igihugu Amavubi. Ni mugenzi witwa Nyonzima Olivier Sef Kamba na Roho, uyu nguyu yaje gusezererwa, ndetse n'uwitwa Bugingo Hakimu ntago abashe gukomezanya n'ikipe y'igihugu Amavubi mu mikino igiye gukomeza kwitegura cyase mikino igiye gukina n'ikipe ya Libya ndetse n'ikipe y'igihugu ya Nigeria. Ni byinshi turi bukomeze kugenda tugarukaho, by'umwihariko bikomeza kugenda bivugwa muri ikipe yambara ubururu n'umweru. Ariko kandi nk'uko mubizi duca mu bitekerezo by'abakunzi bacu bakomeje kugenda batanga. Uyu nguyu yitwa Hategekimana Jean Bosco ati ubundi koko reyo yazavuye kujya kurambagiza muri iriya nzu yo kwa Haruna Niyonzima. Uyu ni kabibona ati kabisa ati ikipe ya Rayon Sport ikwiye kuba ijya kugura umukinnyi kwa Haruna Niyonzima, ati kuko witwa abangabo bwashatse kuvuga yuko ugendeye ku byo Muhajiri wenda yakoze ikipe ya Rayon Sport, abantu bibwira ko wenda agiye gusinyira ikipe ya Rayon Sport bikaza kurangira atayisinyiye, byagera kuri Haruna Niyonzima. Ibi ngibi ni bikomeza kugenda bavuga ati rwose ati ntago ikipe ya Rayon Sport igeze hirwa n'uyu muryango kwa Haruna Niyonzima. Ngira ngo mabizi abitwa Basajati baciye mu ikipe ya Rayon Sport, abitwa ba Jihad Bizimana, uyu nguyu nawe yaciye mu ikipe ya Rayon Sport nubwo atabashe kwikinamo igihe, ariko uyu nawe yaciye mu ikipe ya Rayon Sport mbere yuko uyu nguyu aza kwerekeza mu ikipe ya APRFC. Reka tugaruke kuri uyu kandi ni Hategekimana ati ariko ubundi Haruna yageze muri Rayon gute koko, niko we akomeza kugenda abivuga. Witwa Joshua irasubiza ati hejuru kabisa, akomeza kugenda avuga ati courage musore wanjye. Uyu nguyu nawe akomeza kugenda avuga ati kandi ati muvuga ko iby'imishahara ati yabishyize ku murongo. Akomeza kugenda agaruka kuri Jean Fidel Uwayezu, banavuga ati iby'imishahara yabishyize ku murongo. Kuri ubu nguyu ikipe ya Rayon Sport yari yahemba nibyo uyu nguyu akomeza kugenda agarukaho. Uyu nguyu ati kandi ati ariko ko bamuhaye Elijah, ko bamuhaye ntiyamwanze. Kuza kugenda avuga ati ubundi ayabashaka rutayizamu wiki kandi baramuhaye Elijah akamwanga. Uwimana Gadi ati turi kumwe muvandi Rayon Sport, mubibwire APR yo izagenda ryari, tumutubwire APR izagenda ryari. Ibyo byose turakomeza kugenda tubigarukaho, n'abandi bagiye batandukanye. Salim niyo nkuru, namwe mwese mwakomeje kugenda mutanga ibitekerezo byanyu, ngira ngo murabyumva ko twagerageje kubicamo mu buryo bushoboka. Reka rero amakuru yacu tuyahere mu ikipe ya Rayon Sport. Kuri uyu munsi yakinaga umukino wa gishuti, ariko
byari nk'imyitozo ekipe ya Rayon Sport yanyagiye agakipe hariya mu Nzove, agakipe bita Imena, abitwa ba Adama Traore batsinze, abitwa ba Fisto Ishimwe batsinze, abitwa ba Charles Bare, abangaba batsinze, abakinnyi bagiye batandukanye na Omar Nyingi cyangwa se Monsieur Propre nawe yatsinze, ariko kandi aka gakipe nako kaje kugira gutya kabonamo igitego ekipe ya Rayon Sport. Ni mu gihe n'umusore bita Jesus, uyu nawe yatsinze, akaba ari umwana muto ukina mu ikipe ya Rayon Sport, uyu nawe yaje kuba atsinda. Ni nk'imyitozo ikipe ya Rayon Sport iri gukomeza kugenda ikora mu Nzove, ikina imikino ya gishuti, ariko byumvikane ko nyiri gukina n'amakipe adakomeye, gukina n'amakipe yo mu cyiciro cya kabiri. Byumvikane ko ikipe ya Rayon Sport yari ikeneye nk'umukino wa gishuti ukomeye kugira ngo byibuze irebe ko n'abakunzi bayo baza ku kibuga, ikareba ko byibuze yakomeza kugenda ihangana n'ikibazo cy'imishahara, dore ko kugeza kuri ubu ngubu niba ikipe ya Rayon Sport ikomeza kugenda ikina, ariko hari abakinnyi kugeza kuri ubu ngubu banze gukina cyangwa se no gukora iyo myitozo. Witwa Faringanye witwa uyu musore bamwita Kulanya Azizi Basane, uyu nguyu ntago ari kugaragara muri ikipe ya Rayon Sport, we na Haruna Niyonzima, mu gihe Haruna ukomeza kugenda yifuza gusesa amasezerano, n'abandi bagiye batandukanye ngo murabizi ko witwa Aruna Majaliwa nawe n'umwe mu basore mu ikipe ya Rayon Sport, avuga yuko yagize gutya rwose, aravuga ati uko bimeze kose ntago nakongera gukora imyitozo narabona amafaranga yanjye. Ni byinshi tubikomeza kugenda tugarukaho, icyo usabwa ni ukora subscribe ugakora no kunzogera. Ni byinshi tubikomeza kugenda tugarukaho, by'umwihariko kuri wowe ukomeza kugenda udukurikira uri mu bice bitandukanye by'igihugu. Ngira ngo rwose murabizi ko ahangaha amakuru muzamuyakurikira 5 kuri 5. Reka tuve ku ikipe ya Rayon Sport yakinaga umukino wa gishuti mu Nzove, ikomeza kugenda isa nkikora imyitozo. Ni mu gihe kandi ikipe ya Rayon Sport kugeza kuri ubu ngubu ifunze transfer zayo, nta recruitment ya rutahizamu ikoze. Nibyo abantu benshi bakomeje kugenda bagaruka kuri uyu munsi, bibaza kuri ikipe ya Rayon Sport, mu gihe umwaka ushize yasoje isa nkaho n'ubundi cyitwa rutahizamu ntabo yari ifite, kuko yari yaraguze amaflop gusa, cyangwa se abo yaguze bakomeje kugenda bayibera igihombo. Ikipe ya Rayon Sport n'uyu munsi cyangwa se n'uyu mwaka w'imikino biragaragara ko faze ale yose igiye kuyikina nta rutahizamu ifite. Ni mu gihe ikipe ya Rayon Sport ugeza kuri ubu ngubu mwataka ifite n'uwitwa Charles Bare, ariko nk'uko bikomeza kugenda bigaragara umutoza bita Robertinho yamaze kubona ko Charles Bare nta kirimo. Niyo mpamvu Robertinho iyo agiye gukina match cyangwa se match iheruka nyuma mwakomeje kugenda mubikurikira, uwitwa Charles Bare mumwe mu basore batigeze bifashishwa n'uyu mutoza bita Robertinho, kubera ko Robertinho yaje gufata Charles Bare amushyira hanze, ahubwo afata icyemezo aravuga ati uko byagenda kose reka mfe kwatakisha pa play. Ati reka mfe kwatakisha pa play. None ikipe ya Rayon Sport isoje nta rutahizamu. Ni mu gihe Robertinho yakomeje kugenda atakamba abwira ubuyobozi ikipe ya Rayon Sport ko yifuza ko bamuha rutahizamu, kubera ko ikipe afite abona nta kibazo iteye, atari ko se nzakina nta rutahizamu. Akomeza kugenda yijujutira ba rutahizamu bari bahari, ni nyuma gukina n'ikipe ya Azamu ndetse na nyuma gukina n'ikipe ya Marine, yakomeje kugenda agaragaza yuko nta rutahizamu ikipe ya Rayon Sport ifite. Ngayo nguko rero kubirebana na rutahizamu ikipe ya Rayon Sport isoje itaguze. Ni mu gihe hari hakomeje kugenda havugwa benshi, mu gihe ku munsi w'ejo hari hariwe inkuru y'umugabo w'umunyazimbabwe bita Evans Katema. Uyu nguyu rero akaba rero ukomeza kugenda avugwa muri ikipe ya Rayon Sport, ariko nyine byaje kurangira isoko rifunze n'uwo Evans Katema atabashije kugera muri ikipe y'Inyanza cyangwa se muri ikipe yambara ubururu n'umweru. Reka tuve kuri ibyo ngibyo tugaruke mu ikipe ya Rayon Sport tureba tariki 24 z'ukwezi kwa 10 2024 hari amatora, hakomeje kugenda havugwa byinshi. Ni byinshi byakomeje kugenda bivugwa cyane cyane muri ikipe ya Rayon Sport iri komeza kugenda itegura amatora agomba kuba ku itariki 24 z'ukwezi kwa 10, ubwo ni 2024.
ibikomeza kugenda bigarukwaho ahangaha cyane cyane kuri ikipe yambara ubururu n'umweru, igikomeza kugenda kigarukwaho Jean Fidel Uwayezu cyase uyu retired captain Jean Fidel Uwayezu yakomeje kugenda abwira itangazamakuru yuko atari tayari, ariko nubwo bivugwa ko Jean Fidel Uwayezu ibi yabivuze mu itangazamakuru, Jean Fidel Uwayezu we nta muntu yigeze abasha kuganiriza ibingibi yuko atazigera yongera kwiyamamariza ekipe kuyobora ekipe ya Rayon Sport, ahubwo igitangazamakuru bita Flash nicyo cyazanye iyo nkuru kivuga ngo Jean Fidel Uwayezu yaba yaganirije abantu be hafi yuko atazongera kwiyamamariza kuyobora manda itaha mu ikipe ya Rayon Sport. Ubwo byumvikane ko aramutse yiyamamaje Jean Fidel Uwayezu agatsinda yabagiye kuyobora imyaka igera ku 8 iyi kipe ya Rayon Sport. Nubwo ariko bikomeza kugenda bivugwa gutyo, Jean Fidel Uwayezu bavuga ko ari umwe mu bantu batazongera kwiyamamariza kuyobora ekipe ya Rayon Sport. Ayo nama ko navuga yuko adafitiwe gihamya kubera ko uyu mugabo nta jwi rye cyangwa se inyandiko yigeze igaragaza cyangwa se yigeze igaragaza yuko Jean Fidel Uwayezu atari tayari kuyobora iyi kipe ya Rayon Sport. Abakomeza kugenda bashyirwa mu majwi n'ibande ni byinshi byakomeje kugenda bivugwa, gusa akomeza kugenda havugwa byinshi. Hariho itsinda ry'abantu reka nongere mbisubiremo, bakomeza kugenda basaba yuko itegeko mu ikipe ya Rayon Sport cyangwa se amategeko mu ikipe ya Rayon Sport yavugururwa. Abangaba bakavuga bati ntago twebwe twifuza yuko abayobozi b'amafani club ari bo bakwiye kujya bajya gutora bonyine muri iyi kipe ya Rayon Sport, atahubwo na zamena za Rayon Sport naba abantu bagiye bakora ibintu byinshi mu ikipe ya Rayon Sport nk'abayiyoboye n'abandi bantu basa nkaho bagize icyo bakora kuri ikipe ya Rayon Sport cyase bagize uruhare kugira ngo ikipe ya Rayon Sport ibe yatwara ibikombe bigiye bitandukanye, kugira ngo ikipe ya Rayon Sport ibe yakomeza kugenda yisunika. Ubwo ni muri rusange abayiyoboye bavuga bati natwe dukwiye kureba, nabo bavuga ati nabo bakwiye kureba uburyo byibuze izo nteko rusange cyase uburyo nabo bashaka kwitabira amatora y'ikipe ya Rayon Sport ndetse nabo bakagira uruhare mu kwishyiriraho umuyobozi. Abantu bamwe bati biranakwiye kandi biratunganye kuko birumvikana ko niba umuntu yarayoboye ekipe ya Rayon Sport, wenda tuvuge nka Murenzi Abdallah ni umuntu wayoboye ekipe ya Rayon Sport abasha gutwara igikombe kugeza kuri ubu ngubu, ntago ari president wa fan club. Byumvikane ko kuba atari president wa fan club, byumvikane ko Murenzi Abdallah ntabwo nyine yemerewe kuba yatora muri ekipe ya Rayon Sport, cyangwa se n'abandi bantu bagiye batandukanye muzi bakomeje kugenda bayobora iyi ekipe ya Rayon Sport. Harimo abantu benshi bagiye bayobora bitwa Muvunyi, abitwa ba Gacinya, abagabo bagiye batandukanye bakomeje kugenda bayobora, abitwa ba Ntamaka, ni bamwe mu bantu bakomeje kugenda bayobora ikipe ya Rayon Sport ndetse nyine guhera muri za 68 ekipe ya Rayon Sport ishingwa. Nubwo bamwe bagiye bitaba Imana, ariko hari abakiriho bavuga bati rero abangaba ntago bakwiye kugira gutya ngo bimwe uburenganzira bwo kujya gutora cyangwa se bwo kujya gushyiraho umuyobozi, bwo kujya kugena uburyo ikipe ya Rayon Sport igomba kubaho, kubera ko ni bamwe mu bantu bakomeje kugenda bavunikira iyi kipe bavuga bati rero ntabwo abayobozi b'amafani club rimwe na rimwe usanga wenda umuyobozi wa fan club ari aho ngaho wenda atazi byinshi ku ikipe ya Rayon Sport, ariko wenda kuko ayikunze vuba, kuko abantu wenda ari kumwe nabo muri group ya fan club bamugiriye icyizere akaba umuyobozi wayo, ati ntago ari we ugomba kubabwa uburenganzira wenyine bwo kujya kugira icyo cyangwa se bwo kujya kugena ugomba kuyobora ekipe ya Rayon Sport. Nikomeza kugenda bigarukwaho aho binavuga ko bamwe muri abo bantu bavuga yuko ku bwabo bumva yuko bakwiye no kwishyiraho umukandida, bavuga ati rwose ibyo RGB yakoze yarabikoze. Bakomeza kugenda basaba n'amakuru akomeza kugenda agera kuri Lost Talent Rwanda yuko hari abakomeje kugenda basaba cyane urwego rwa RGB rwagize gutya rukemeza yuko rukemeza amategeko nyine mashya ekipe ya Rayon Sport, bavuga bati hari igomba guhinduka cyangwa se hari ibyo mugomba kudufasha mugahindura kugira ngo ubuyobozi bw'ikipe ya Rayon Sport cyangwa se abayobozi bayobora ikipe ya Rayon Sport natwe twibone muri ekipe ya Rayon Sport kugira ngo natwe byibuze tubashe kwishyiriraho umuyobozi dushaka. Nibikomeza kugenda bivugwa aho bamwe bakomeza kugenda bifuza kugaruka mu buyobozi bw'iyi kipe ya Rayon Sport, gusa ariko kugeza kuri ubu ngubu niba nta gihindutse itegeko riri mu ikipe ya Rayon Sport nuko ritabemerera kuba bagaruka muri ikipe yambara ubururu n'umweru, kubera ko kugeza kuri ubu ngubu abantu bemerewe gutora
n'abayobozi b'amafani club. Ahubwo abantu bakibaza bati niba ari abayobozi b'amafani club bemerewe gutora, ese n'abantu bemerewe gutorwa n'abayobozi b'amafani club? Nibyo abantu bakomeza kugenda bibaza. Gusa reka tubashimire ariko kandi twizera ko mukomeza kugenda mutanga umusanzu wanyu cyane cyane mu bitekerezo. Ushobora no kutwandikira kuri 0788 tugafatikanya cyangwa se mukagira namwe uruhare mu biganiro dukomeza kugenda dukora. Mushobora no guca muri comment mugakomeza kugenda mutanga ibitekerezo mu biganiro dukomeza kugenda dushyiraho. Imana ikomeza kugenda ibarinda. Ciao ciao.